mumeze neza ni sawa. Sasa rero niba munkunda ibiganiro byanjye bibaryohera, ndashaka kugira ngo nyine ujye ukora subscribe, ukore kuri kariya kantu k'umutuku nyine, hanyuma ujye ukora no kuri iriya nzogera, video yose izajya iraza uzajya urayibona. Icyo kintu ukajya ugenda utagikoze. Ewana, iyo ukoze subscribe buriya mba mfite imbaraga nyinshi cyane. Muracyamerewe neza rero. Wa mugore we niwe nje kubwira noneho ewana. Ngiye ndi gukunda kwibasira ku bagore muri iyi minsi. Njya kugenda tuvuga wapi. Madam, hari uburyo ushobora kuba ubona amazi bikugoye, cyangwa se umugabo ukurongora akabona amazi bikugoye. Shaka kubwira noneho uburyo ushobora kwitwara kugira ngo umugabo abone amazi. Bere kujya birirwa bagusebya nta mazi ugira, kandi uyafite ufite umubiri muzima uri umugore mwiza. Ikintu ndi bukubwire ni iki rero. Icyambere, uri kumwe n'umugabo wawe mumeze neza, ukeneye kurongorwa akabona amazi, ukeneye nawe kuyabona, ugashimisha umugabo mbese. Ikintu nshaka kukubwira nkanakumvisha ni kimwe. Niba uzi yuko bijya bikugora, ukaba uzi neza yuko imboro ijya mu gituba cyawe igasanga harumye, kandi uzi ko kugira ngo ububobere bwawe buboneke ni danje, fata udutoki twawe udukoze ku gituba nka kangahe, inshuro nk'eshatu cyangwa 5, ugikozeho uracyumva neza ko nyine haracyumye, kubera kuri iyizi hari uburyo uba wumva hakomeye, umeze nka mukagatare, mbese umeze urumye. Icyo gihe uraza ugafata uducanshwe twawe ugacira kuri za ntoki zawe ugakozaho, kongera ugakozaho nk'inshuro 3 zonyine, igituba gihita gitoha. Umugabo nawe ikintu akora ni kimwe, afata imboro agakoza ku mishino, akanyaza gakeya yihuta, hakaza utuzi duke akarekera aho ngaho, gatangira noneho akinjiza imboro gake gake. Urumva uburyo amazi ashobora kuboneka vuba vuba. Icyo gihe ufata twa dutoki nakubwiye ngo ugaciraho uducanshwe, ugakoza ku gituba, ugakoza ku mishino no kuri rugongo neza, inshuro 3 ugakozaho, kikabobera kigasa neza. Icyo gihe uricara ukumva neza yuko nyine wabubeye bimeze neza. Umugabo nawe afata imboro agakozamo yitonze, numva agacumita, sunika pa, imboro yageze mu gituba mindani. Iyo imboro igeze mu gituba cy'umugore umeze gutyo, ntago yongera guhita azamura ngo aheze imboro ngo ayivanemo. Icyo gihe imboro ayirekera mu gituba mindani, akajya azamura agace. Ashaka kuzamura ububobere bwo mu gituba mindani buzamuka, niho hahandi usanga igituba gifite ibintu by'ururenda by'umweru dede. Urumva buriya bubobere bo iyo bugeze hejuru ewana kiba cyakemutse, hahandi umugabo aricara rwose ntago byamunanije, ntago byigeze bimukanga, kubera ko wamwibye akantu. Ufata uducanshwe ukoza kuri cya gituba cyawe, ukozaho neza. Biriya bintu wakoze byahise bimufasha, biramutungura. Igituba asanga kiri kureta, imboro yayimanuyemo horoshye cyane, kubera ko nawe yafashe ya mboro agasa nk'unyazaho gake agacumbika. Icyo gihe rero iyo ububobere bugeze hejuru ewana, yinjizamo imboro mindani, yarangiza. Umugore ufite amazi atinda kuza pe, umugabo aba agomba kumucumita cyane, ndetse akanamucumita yihuta, kugira ngo igituba cyose gitigite kirekure.
kugira ngo n'umugore niba ari uwifata yirekure. Hanyuma kwa kundi yacumitaga yirukanka anagira vuba vuba, bihita bikora ikintu bita gutangira kujya yumva ko umubiri we nyine ku mugore aragenda akamera nk'umuntu uri gusinzira utangiye kubura ubwenge, yarangiza agafata imboro akanyaza y'amazi. Wenda ashobora gutinda kuza ariko amazi araza akamurya. Ufata imboro ugakubita ku mishino ku buryo y'amazi ahita azaje. Noneho amazi aje gutya aza ari menshi, cyane, aza ari menshi pe. Ndakubwira wa mugore we, icyo kintu nugikora gutyo ukagitangira nk'uko mbikubwiye, ikibazo cyawe kizakemuka utongeye kujya uvuga. Bishobora abagabo bakeya kuko imboro ntabwo twese tuzi ko zikoreshwa kimwe. Umugore umeze gutyo aragorana, ariko uba ugomba kubyihanganira byanze bikunze. Niba akubwiye yuko ayagira, reka kumupfobya, ejo utazatuma ajya nko mu bandi bari nko mu biganiro byo kurongora no guswerana, gucumitana n'ibiki, ugasanga arigunze atangiye kwitekerezaho. Nanone umudamu wo kujya agenda avuga ati hoya bandongoye nabi, amazi yarabuze, uba witwaye nabi. Hari utuntu twinshi uba ugomba gukorera umugabo kugira ngo umubiri wawe ufunguke, sibyo? Hari utuntu twinshi uba ugomba kumubwira ukamuganiriza kugira ngo umubiri wawe ufunguke. Nguko uciyeho utwo ducanshwe tuba turi kunyerera, urumva? Igituba kiragenda kikarekura kigasa neza, igituba kikirekura rwose ukumva neza ko uri umugore wo kurongorwa, ayo mazi akaboneka. Ntabwo uri umugore wo kuzajya ugenda wigunze, ntabwo uri umugore wo kugenda ufite ibibazo kandi ufite ubuzima bwuzuye. Nkanenga nanone abadamu baba bazi ko bameze uko kandi nta kindi kibazo bafite. Ni ba badamu usanga bari kurongorwa batabyitayeho, ni ba badamu barongorwa bafite inzika, bafite agahinda kadashira. Mu gihe uzi yuko uzarongorwa ufite agahinda nk'ako, uzatuma umugabo atabona amazi nk'uko bikwiye, bireke. Mubwiye ko ntabyo ushaka, kuko umugabo uzatuma guca inyuma. Hanyuma nibiza kukuzamo umeze neza, hanyuma umukangure cyangwa se umutelefone cyangwa se muvugishe niba mwegeranye, mubwire ko ushaka kurongorwa ariko umeze neza, ku buryo ugomba kumunyaza bitagoranye, ku buryo ugomba kumunyaza afite ibyishimo mu mutima no mu mutwe. Urumva madame, nzakugaya igihe cyose, iteka ryose uzumva ko uzavuga ko utanyara kandi nkubwira ngo bikora uko, sibyo? Cyangwa njyewe noshye umugabo wawe mubwire nti, wa mugabo we, niba ubona ufite umugore umeze utyo, umutungure nawe ufate amacanshwe ucire mu gituba cye make, uducanshwe dukeya, uhite ufata ya mboro nk'uko nabikubwiraga, unyuze ku mishino yiwe, umunyaze vuba bizahita bimutungura. Haza utuzi dukeya turi kunyerera, tuzi twa mbere tuza tunyerera cyane bya cyane, ariko umureke noneho uhite winjiza mu gituba. Ayo mazi azatuma imboro uyishyira mu gituba neza. Urumva byewe byo kuza kwipanika ngo uri gufunga umutwe, ntabwo wafunga umutwe ku muntu wafashe uducanshwe akaducira ku gituba cyawe, agashyiramo imboro ayizamura yakunyajije, turiya tuzi tukizamuka biba byakurangiranye. Ntabwo wakwifunga ngo bikunde, sibyo? Niyo wagira ute, niyo waba umaze gukubitwa ufite agahinda kameze gute, ntibikunda. Njyewe mbivuze noheje umugabo wawe, kuko ushobora kumufungaho umutwe, ntabwo bikunda, ngomba ndi kubabara. Kandi amacanshwe aba agomba kuza akoroshya igitsina cyawe, igituba cyawe kikoroha. Niyo mpamvu nkubwira ko rero uba ugomba kumanza ukamenya yuko ugiye kurongorwa, ukamenya yuko igituba ufite atari igituba cyo guhangayikisha umugabo. Uri umugore ukeneye gutanga amazi mu rugo. Amazi niyo mpamvu bakubwira ngo ako njya nkunda abakecuru, buriya ikintu cyagiye gishyiraho abakecuru cyagiye gikora cyakuza akazi cyane. Umukecuru aravuga ngo ntukarare mu nzu nta mazi arimo. Amazi, ijambo amazi, kubera iki Imana yaguhaye amazi, ariko wayahereje umugabo utamugoye, utamuvunye. Niba ari ibintu byo kugusaba igihe,
umugabo namubwiye ngo azafate uducanshwe acire hano ku ntoki ze agenda ahita ashyiraho ashyiremo imboro gahoro yitonze ikigeramo acumite kangahe ububobere bwazamutse biriya bintu by'umweru by'ururenda bizamuka ndafata imboro noneho agahita gukoma vuba amazi ahita aza yiruka aragupfubya akongera akayaniga noneho biza yongeye kubikora urasara ni kwa kundi ubona umugabo abaye umugabo w'icyitegererezo utabaho wa mugabo utanasanga n'ahandi nkomeze rero nkubwire kora subscribe ndagutera inyota n'inzara njye niko nabaye ihangane turongera dusubire nizere yuko ubutaha mutazongera kora subscribe kore share link zirakeneye mutwandikire ni ibintu tuba dukeneye kugira ngo tujye tuganiraho bya buri munsi murakoze cyane bye